ni byiza kubura aha ni byiza kuba tubana ku makuru ya buri munsi tukugezaho n'imimerere aha dusisenguye amakuru ari kuvugwa yaba mu rwanda hanze n'igihugu cy'u rwanda ndetse no mu mahanga aho ariho hose icyo usabwa ni ugukanda kuriya buto z'umutuku ukibuka n'akazogera ka mbere ubundi ukajya ubu wa mbere ku makuru tukugezaho igihugu cya repubulika demokarasi ya kongo aka kanya tuvugana kimaze gusohora itangazo ritunguye abantu benshi itangazo rivuga ko ngo bari gusaba kazungu rero bakaba bamusaba mu buhe buryo nibyo tugiye kugaruka hano gatanu ku kandi ndetse benshi bagiye batangaza ko uyu mugabo nyuma y'uko ibinyamakuru byandika ndetse n'ibivuga byamaze gutangaza ko uno mugabo yafunzwe ubwo yaziraga kwica abarenga cumi na babiri bose ubwo uyu mugabo ngo yishe abakobwa bagera ku icumi ndetse n'abagabo babiri ibi ni byagiye bitangazwa n'ibitangazamakuru bitandukanye ndetse bakavuga bati uyu mugabo nyuma y'uko yishe abamwe mu bakobwa benshi cyane abasambanyi arangiza akabahitana byagaragaye ko uno mugabo yacuguye umwobo mu nzu yiwe aho yakodeshaga ndetse bikaza kuvuga ko ngo yari arimo amafaranga menshi cyane agera ku bihumbi magana arindwi arimo umwenda w'ayo mafaranga angana gutyo aho yari arimo uwo mwenda kugira ngo abone ayo yishyura byaje kuba byamugora ndetse bavuga ko nyir'inzu yamusabye ko yasohoka mu nzu umugabo arinangira ariko abantu benshi bakavuga bati impamvu yinangiraga ni uko azi icyo yakoze dore ko yari yishe abaturage benshi cyane ndetse bamwe na bamwe ntibamenyekane abandi bakamenyekana ibiro byaje gutangazwa ubwo bamusangaga mu nzu bagasanga hari abantu bari kureba bavuga bati hano hantu haranuka cyane ubwo bari inyuma y'igipangu batarinjira noneho icyaje gukurikiraho ni uko abaturage bavuze bati uyu muntu ni mu musohore tumaze turebe niba iri kunuka muri iyi nzu ye bagera batya rero baramusohora ku mbaraga kuko we kuvamo ku giti cye byari byanze ndetse hari n'uwavuze ati rwose uno mugabo akwiye kuba akiriho akwiye kuba yararashwe yarakwiye kuraswa agakurwa mu isi y'abazima kuko ibyo yagiye korera abantu si iby'i rwanda si iby'ahandi ndetse nta muntu n'umwe washyigikira ubu bwicanyi bw'uyu mugabo bita kazungu ni nyuma y'uko rero byamaze gutangazwa n'ibitangazamakuru bitandukanye ko nyakubahwa paul kagame yavuze kuri uyu mugabo akavuga ko uyu mugabo abanyarwanda sinzi ukuntu bateye perezida nyakubahwa paul kagame yagize ati abanyarwanda baranyobeye ati ni gute ushobora kumbwira ko umuntu nk'uyu nguyu ashobora kwifata bamwe na bamwe bakomeje kugenda batuyobera ni gute dushobora kuba dutunze inyamaswa mu bantu nk'uyu muntu ni gute dushobora kuba dutunze inyamaswa tutabizi ko ari inyamaswa umuntu ufata abantu cumi na babiri akabica ni ibintu bibabaje ni ibintu bikwiye gusengerwa ndetse abasenga musenge ni gute umuntu nk'uyunguyu ngo ni kazungu afata abantu bagera ku rungano rungana gutyo akabamaramo umwuka ni ibintu byagiye bibabazanye ku paul kagame ndetse n'abandi bakavuga bati mu rwanda haracyarimo abantu bagifite ingengabitekerezo ya jenoside nyugute umuntu nk'uyu nguyu witwa akazungu afata abantu barenga icumi cumi n'umwe cumi na babiri uhereye kuri rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi cumi na rimwe cumi na kabiri uba wumva no kubibara nabwo ni iyindi sitore ndende kwifata umuntu nk'uyu nguyu akica abantu bangana gutyo yambaye umubiri nk'uwambaye bamwe ntibatinye kuvuga bati n'umugabo yari akwiye gukurwaho amaboko akwiye gukurwaho igice kimwe cy'umubiri bakamusaturamo kabiri ari muzima yumva yari akwiye kubagwa no kumva uburyo bibabaza gupfa ni nyuma y'uko rero ibihuha bitangazwa ari byinshi ibihuha bitangazwa ni byinshi kuko hari abatangiye gutangaza bavuga bati uyu mugabo uyu mureba kazungu niwe muntu abantu benshi bari bazi ko we nyangamugayo muri iyo karitsiye aho yari atuye bari bazi ko ari umuntu rwose utashobora kugira umutima mubi yageraga mu bana akiyambika uruhu rw'intama rwose bakavuga bati kazungu ni intama y'imana niyo mpamvu abategeraga bamukekaho ibyo byaha ariko abantu batwihishe abantu batwihishe ntushobora kumenya ngo umuntu nirinde cyangwa agamije iki uyu kazungu wari uzi ko ashobora kugira umutima nkungu wa kinyamaswa wo kwica abantu bangana gutyo ariko icyaje gutungurana n'ukwiye kazungu yafashe imwe mu myanzuro ikakaye yo kuvuga reka nze nkwereke aho mbera akazungu umukobwa yambaye araza aramusura amaze kumusambanya aramuniga arapfa uwa kabiri bigenda uko uwa gatatu bigenda uko uwa kane bigenda uko winjiye gusohoka n'ikibazo kwa kazungu apfa kuba ari umukobwa ndetse bikavuga ko n'umuhungu kugira ngo yicwe ari we ngo yari yatumyeho akamubwira ati ndashaka ko undangira pasi byaba ibi bajya abasore b'iki gihe bavuga ngo mu mpe ka pasi k'agakobwa uwo mutipe ngo yamuhage amapasi akamubwira ati kariya kane ndabizi kari ati rwose kuko aha ntacyo bitwaye urakanyungu turakemeza abantu bakagira ngo niba isanzwe n'ibyabindi nyine bya pasi bisanzwe ubwo rero uwo muti peyipo atari kwa mukobwa naguhaye pasi ko ntari kumubona byagenze bite kazungu rero bati uyu muntu ashobora kuzambu mbora ekanze mwereke ko kumuhamagaza ati ngwino mu rugo unsangeyo tunywe dusinde tunezerwe ubwo umaze kunzanira abana benshi cyane kandi bose mbiwunyuguza uwo muhungu ko kuza azi ko ari ibisanzwe kazungu ubwe afata icyo bakwita icyuma cy'imbuto zimwe nziza icyayi koko aramanzarira ku muhungu arasindaba ibyatsi niko ku mukegeta nkuko bigenda bitangazwa n'abaturage bari aho babonye umuhungu afite ikintu kimeze nk'urusebe runini mu muhogo w'uwo muhungu aramuvuga bati rero yaramukase ibi ngibi byatumye benshi baza niba akazungu uyu mugabo rwose afite umutima nkuw'abandi kwifata ukica abakobwa nta kintu na kimwe mupfa nta kintu na kimwe muziranyeho ariko ukundi muhure kuri telefone ugatereta dore ko n'abakobwa b'iki gihe bateye umuco nabo bemera bagateretwa bakumva ko babonye umukire kazungu akizeza umukobwa ibitangaza n'ibidahari akizeza umukobwa ko naza kumusura ari bumuhe ibihumbi magana atanu kuri iki gihe n'akazi kabuze n'ubuzima bumeze nabi umukobwa yakumve ibihumbi magana atanu atahongaho ndahagwa akagenda agiye yamara kugera bakamusambanya amara kumwishimishaho bakahita bamurangiza benshi baravuga bati icyateye kazungu kugira ngo yica aba bakobwa ngo impamvu ni uko yabizezaga amafaranga y'umurengera bamara kuhagera batangira kumwishyuza akabona ntahore buyakure akabahitana umwe mu bakomeye cyane mu gihugu cya kongo Patrick muyaya yavuze ko kazungu bamuzi kandi bamuzi mu gihugu cya kongo benshi bakavuga bati ese igihugu cy'u rwanda nyuma yo kumenya ko kazungu yatumwe na kongo baba bagiye kumwivugana kuko uyu kazungu benshi baravuga bati uyu muntu ashobora kuba ari gatumwa burya ni imaneko uburyo ni umuntu ushobora kuba waratumwe n'ibihugu byo hanze